Byahereye mu kabwibwi nenga ibitoki byanjye byanze kunoga. Uzi ubwo ngubwo mpamvu ibintu burimo ni ahantu hose ngiye urahagundira. Ejo ntabwo wambuje kwivumbira umumaro wanjye akiyungura ni dore n'ubu wo kongerwa nyabarongo, ariko uyu munsi n'igihe nawe bazana inyama y'imiraza, bazana agakoma nkagutuza umva neza. Gakomana amenyo kamiraze nyirabarazana kazana iminkanyari y'igifu, dore ko wakizanye imbere wagira ngo bakuroza twita igisabo. Abatindi barazira, urandeba ukandeba ukabona uje kuvumba bakavumbura amashyiga iwacu kabaye. Banasize umuceri, amafiriti, inyama, mayoneze, imbuto zose nakubwira wajyana muri alimentation. None ngo nje kuvumba, nje kurya ku biryo by'abatindi wagira ngo nje kurya bimeze. Ibiryo by'abatindi. Sha nizere ko magire ku gihe kabisa, ntabwo nakererewe. Apundi n'umunyamahirwe nari masanze n'inshuti zanjye. Sha ndabona wewe warabaye ikigabo sha nawe muniga yarakoze ndaka muvandi. Kumbura mwakoze bajama banjye bajama bawe. Muvandi mwibyegereza umutima nubizi kabisa rabo mwese muri inshuti zanjye. Ndabeshya Muhammed umukristo nkanjye witabira misa buri munsi ujya gusengera kwa Yezu nyine mbaye Muhammed gute? Nabirenze bro, reka nkore ku kimenyetso cy'umusaraba nkwereka abayisilamu n'abagatulika nta kintu dupfa. Nabirenze ahubwo ni mundangire ngahantu hatuye umukobwa mwiza muri izi karitsiye muramunkoreye umuti kabisa. Ngaheza mw'ijuru tuzahurirayo bagenzi. Aheza mw'ijuru tuzahurirayo bagenzi. Aheza mw'ijuru tuzahurirayo bagenzi. Aheza mw'ijuru tuzahurirayo bagenzi. Kabaye. Uzi impamvu tukuririmba indirimbo nawe nawe ubizi, wakabaye uzengere ahantu ugiye gutereta wabigerageje yagize ute tubarikuyemo amenyo bayariye nako shanyara umupfu wigendera. Umva mwebwe ndumva nari ikintu mwana amfasha famani ngenda agiye nibashaka uruhu barukureho. Umunyarwanda aciye umugani mu kinyarwanda ngo amatwi ari mu rupfu niyumva ihora. Wenda wowe giza amahirwe turahura, nari natinye kwinjira hari iwanyu. Mbwira birarya se? Umva birarya ahubwo nyine mvamvira hariya hari inshuti yanjye yaragukunze nyine ashaka nyine ugende nyine muvugane nyine tu. Hari ikibazo se? Kandi nyine nizere ko uzabikora neza. Nyine uramuganiriza neza nyine utazana byende byawe ndakumenyereza. Big time. Nahereye mu kabwibwi nenga ibitoki byanjye byanze kunoga. Ese n'ubwatsi bunaniwe cyangwa n'ukuguru ushaje? Baba we cyakoze yavuze ukuri ngo ushaka urupfu ngasoma impyisi. None we nyituruka hariya mba nakubona nudara agasura kanyerera kameze nka telefone ya Motorola. Se urazana n'umusore. Umusore sinkuzi sinzi wanyu n'ubwa mbere mubonye. Urumva ibyo ngibyo byo byakuzanye kumbwira wagiye ukibera umukarani ko n'ubundi mbona usa nkabo. Bebe ntukambaze umutima wallahi reka nkubwize ukuri njyewe mubonye iryo binga ryawe nkabona n'iryo jigo ryawe ni ukuri mba numva uri kungora. Yego Toma niye bakarani ndabamenyereza. Sone bebe ko numvise ngo udakunda aho ngo bakarani bambwira ngo ukunda aho ngo bameze bate? Nkunda umuhungu wize uzi igifaransa, igiswahili n'icyongereza, apana wowe mukarani. Aho ndagutsindiye umva igifaransa bebe ndakizi. Aho rero bebe reka nkubwize ukuri bebe ubu ndeba njye ndagutsindiye. Si igifaransa uvuze si umuntu wize. Hari umutoma mu gifaransa uri kubica bigacika. Reka mbanze nakubwire wumve ko muzi. Bebe c'est toi imbécile. Tais-toi imbécile. Gusa uzi icyo bivuze? Ariko bebe nawe ntukankure. Ubwo se niwumvamo akantu ka teta nyine biravuze ngo nzagutetesha. Igihe cyose. Yenda akantu ka imbesire niko nazi. Ariko gura ko kavuze umukunzi. Bebe njyewe ndebana niba no gutera inkuru. Uzi ko barangiye nyara no kuburira. Njye ndahanyara Kabaye. Ndahanyara ku buriri ku buryo haramutse abaye nk'amarushanwa. Nta muntu waba undusha kunyara ku buriri rwose. Kandi ndabizi bambwiye ko wikunda naho ngo baze gutera inkuru. Base nk'inkuru ntiyagushimira. Nene yo ahantu hari kunuka gahuyu k'inka rikumbi niwo wanyaye ku buriri. Si ubyivugiye si wivuyemo. Sha bebe. Nyine basi ngoma kabisa. Yaga gashana. Sinkuzi sinzi wanyu. Ibi ngibi nibyo byaje. Sorry. Ndabeshya Muhame. Umukristo nkanjye ujya gusenga misa buri munsi usengera kwa twagiye. Action. Ndabeshya Muhame. Umukristo nkanjye ujya gusenga. Reka dufate.